Ndi Papa Sava. Hatungiwe. Karame. Ndizera ko ari kwa kundi nyine burajya nkwemera mu bintu byo kotsa rero. Ngenda ndapiga. Uyu munsi rero Amagiriyade buriya ndi mubi kuri barbecue. We, ndabizi, ndabizi, ndabizi. None se urabona ari inshuti yanjye yampaye inkoko, urumva? Yego. Kandi ndabizi hano murazifite, ariko hari ukuntu ushaka ukuntu wanyokereza ino nkoko, ubundi nkagutera akantu. Hari ikibazo se? Ariko hari ikibazo se nyine, wowe kubizi cya mbere ni akazi, kandi mba naje mu kazi. Urayibona rwose ukuguru kwayo. Hindukiza ikidari cyayo ndebe. Dore. Wenda ashaka ikidari, hindukize neza ndebe iki kidari. Ikidari ni bene ah. Aha. Irimo niyo nyayo. Iyi ngiyi ubwo yipfuye irakuze. Ngambwira rero ko kwakwanye buriya ndagutera agafanta kangahe se hato? Huh? Agafanta se? Eh. Amvaye inkoko irabakwiriye pe. Ese urabona twakwisondeka sha nuko tungana? Reka nakwisondeka rwose. Umva. Shagira vuba vuba, gira gira. Ubwo se urampangaye se nyine, boss? Ese ntubizi, sinagutera kibiri nyine, nawe urebe ukuntu wigenza. 2000. 2000. Ubwo iyo nkoko uzi kuyotsa byonyine? Reba ngewe ikirungo ubwacyo, amakara bitarimo bo. Reba oignon rouge, sibyo? Yego. Thym, laurier, ail, mudarasini, ngashyiramo Inkoko ya hano ngo mvuga muri byose. Na ziriya produit kiri ya chicken. None se hato. Noneho amadekorasiyo ni igikose kuko. Oya hato. 2000. Ibyo byose si mu mari ya Ese boss Hatungi koko. arashaka umuhangaye. Ibirungo ntibiba bihari se? Hatungi Ubwo arashaka kibiri ukanywa akantu. kuguhangaye. Ngo ibyo byose ngo ni mu mari yandi. Mu mari ya boss, none se ntaba yaranguriye rimwe nyine icyotsa nyine izindi, ibyotse n'iyi ngiyi, hari ikibazo se? Kumbe. Wowe ayo 2000 urahita unywamo akantu Ubwo wowe. murashaka guhombya boss rero. Hatungi byumvishe nabi nawe. Bivuze ngo ni mu mari ngo boss ntaba Mbese yabiranguye. boss wanyu ntaba yabiguze? None se niba yaba yabiguze, bivuga ko mpombye ibintu bya boss? Ngiye twumvikane rero, nta kuntu wamenya ngo 2000 nta n'amafaranga 300 naba nkurimo rwose. Nshakira amafaranga 3000 niyo mendevure. Oya oya hato. Ese sho wayamuhaye tukava Oya, kubera ariko izuba. se Se 3000 bitatu urumva ari Ubu menshi? ibi ntuzi ukuntu bihenze? Ni menshi. Dore iyi igura angahe byonyine? Akababi kamwe ni amafaranga ageze ku Nakubwiye ko mafaranga bitora 1000. mu mari ya boss, ariko hato. Nk'umuntu dusanzwe dukorana koko. Azi ubundi kuki Umuntu usanzwe mpa amatipu kweri. Mva boss, ndagira nanjye nkwibariza aho ndi kuki muzana izo nkoko hano, boss we ntaba yaziranguye, ntituba tuzifitiye? None se ubwo nari kugura inkoko ku yindi? Kamwiho. Kandi ifite inkoko. Ahubwo njyewe nuko njyewe ndi chef wa barbecue, njyewe mba mbikontorora byose. Mu kanya manager we nazo ari araguca 500. Sho wayamuhaye. 3000 ni menshi she. Ah, ni menshi. None se ubu turanywera angahe? Ku buryo wabura 1000 cyo kongeraho. Reba ku kaguru k'iyo, reba amavuta kari butware byonyine kugira ngo njye nyotse nyikenyure umuriro winjiremo Niko, imbere. Umva nkubwire rero. Amavuta mbese ishe Umva. neza. Bwira manager bitaza kuba n'ingaro, ariwe twivuganira, ndumva we rwose. Manager? Ubwo se Manager gabura niwe uba ukontorora n'ibintu byose Manager buriya. byemerewe wowe? Buse manager we, ubwo koko uwo chef de cuisine uramwanze? Oya oya oya, ariko oya, ibintu byose niwe binyuraho. Buriya manager Ese niwe kuri ukomeye. kumutereta, urumva manager uri bumuzanaho ibyo ngibyo ngo Aya manager ndamuzi, nawe ntumujama. Kandi nimba ari Ariko Ni umugabo- umujama cyane we, ahubwo arahita birangiza, ariko yahita biwangirizamo bikaba ubuntu. Umva se boss, njyewe na manager turuzuzanya na boss. Nyine mubwire manager ze ntaribi. Eh? Waretse wampaye inkoko ngakajya Oya, bwira manager ze, hari n'igihe byahwaniramo, si ukuyobora se? Okay, reka nze muhamagare. Tugiye gutuma Oya, duhagarara igihe byaba hano uyu n'ubuntu mwanya buriya. wose. Hari n'igihe byaba n'ubuntu, uretse urebe. Si ibintu by'umuntu Oya. nawe. Oya, manager wa hano umujama byahatari. Nyine impamvu mba mbicishije kuri mucoma, mba ngira ngo ashyiremo akunyu, Ese ntubona uturungo n'izuba twose. duhagazeho? Wowe wayamuhaye tukagenda. Araje mu minota mikeya rwose. Naho ndi hato. Sha, uzi kotsa sha. Okay, reka manager ze muhagane wi. Ngo bimeze bite? Hano Mbese naba ariko ubundi wagiye ugira ubwenge. Wowe uri chef aha ngaha, wigize chef. Hako mana. Mana ngiye shaka ingofero nyibure, kumbe wayishyize muri urwo ruhara rwawe. Mwiza cyane. Ako manange veve veve aba ya mu mashambure veve, ubu nyina yambaye. Mana. Fata uze gufura. Bimeze bite se boss? Nta kibazo. Mukomere mukomere. Wari uzanye umwana se? Manager we. Ariko banza mugiye no gusaba cyangwa? Oya, nagira ngo nyine ni akadiru nagira ngo mfashemo. Urabona ari ukuntu mu cyaro bajya bazana inkoko, ariko. Ariko umuntu agakenera ko yakarira mu kabari, burya inkoko yokeje iba iryoshye cyane. Okay, turahezana turumve. Okay, wikwirwa uvunika, nabyumvise. Irimo. Iyi turaguha angahe? Oya, ndagira ngo nyine mumpe agaserivisi ko kwinyokereza, ubundi nanjye nkakosoma byeri n'ibindi byose n'amafiriti. Iyo serivisi nese yatumye, ntabwo yakubwiye ko iyo serivisi tutayigira. Hatu mubwire ko iyo serivisi nayo kandi ujya gukomeza ibyo byawe, sibyo? Sibyo se? Ese iyo serivisi? Nyine musobanurire ko ibyo bintu hano bitabaho. Ubu none se urumva aho twakotse twe tukokereza inkoko? None se Inkoko turazifite, nta kibazo. Ndi umukiriya wa nose. Turabizi, uri umukiriya rwose None mwiza. se Sibyo? koko. Rwose na gatanu no muri gatanu Naje hari. We ngura inkoko ku yindi. Bo mana bibaho mu kazi buriya, ngira ngo kandi nawe urabizi, hari igihe umukiriya ashobora kuzana inkoko, icyo dukora turamuca main-d'œuvre. None se Yego. boss Ramazan, iyo nkoko urimo uratanga kugira ngo Nyine. yokerezwe hano kwa Navuze nti. kwa Papa Safi? Nashaka ukuntu nyine shyiramo akantu nka 2000. Bibiri se ubwo urabibwira nde? Ariko se Ramazan, byibuse wenda Se manager we. Wakaba uri kumwe n'uwo mukobwa ukavuga ugahera byuze hejuru ya bitanu, bibiri, ukumva uzi ko yari ikosa, ariko dushobora kwirukanwa ahangaha twese, kuko iyo serivisi ntabwo yaba. Ngaho ibaze boss aje agasanga twokeje inkoko hari izindi. Ese ko nari nkwizeye mana? Eh? Wari unyizeye, ariko gira bitanu. Banze gutanga bitatu, none gutanga bitanu. Okay, noneho Mfite akazi Na kenshi. none Umva, Ramazan, rwose ibintu ndayemeye bitatu rwose. Bitatu se njye Bitatu. nkubwiye? Kugira ngo nyine Ramazan. Ariko namwe Uretse nkubwize, sibyo? Kandi icyo mvuga ni ijambo rya nyuma mvuze: ishyura bine, hatumye ujya kotsa inkoko. Umva nkwereke. Oya, nawumva kandi nkubwiye ko ari iryo rya Oya, nyuma. ndayabaha rwose, nta kibazo. Ibirungo ntibihari. Gacapurisha ariko. Amavuta ntahari. Amavuta. Genda ucapurisha, ariko ibyo Kotse neza hatungiwe, ndakwizeye. 12. Ariko ni urusore. Ramazani, sibyo? Yego. Ibikoresho byose genda ukoresha ibihari, ariko None se boss naza nako? Ibyo ntabwo bikureba boss, ni jyewe. Genda umva ikintu naragiye kuvuga, sibyo? Iri ngiri ni iki? Oya, ndabizi rero. Ni karibu, karibu kiriya. Manager ni umujama. Chérie, tumeze cyane. Cheers. Mbese ko byose. Akazi kari karakuntwaye pe. Birumvikana, akazi niko ka mbere nyine, ugomba kubanza akazi, ibindi bikaza Ese nyuma. Chérie, bite ko abantu baba baje none baba badutanze komande yacu? Oya, ariko Twe twageze hano mbere. Ibyo birashoboka, bashobora kuba nabo baje bamaze gutanga komande mbere, ibyo ntiwabitindaho. Oya, si ubwo bakinjira hano aha ngaha? Nyine bashobora gutanga komande bakiri mu rugo. Ese ibyo Oya. ntibishoboka? Oya. Ihangane, buriya natwe ibyacu bigiye kuboneka, ntabwo biratinda. Yewe, ntawamenya byo sha. Naho ubundi rero sha, ni akazi, ariko akasize kakurutira mu inshuti. Ntabwo byakunda. Kandi bizajya Ibyo biba byose ngombwa unyuzamo akazi ukambonera akanya, tukagabanye. nubwo kaba ari gake. Nk'aka ngaka. Ariko uyu munsi sha ndanezerewe. Kubera? Kuba ndi kumwe nawe sha. Reka ntaciyeho iminsi. Akoze cyane, byagushimishije? Sana cyane. Wari Ikintu kuko Njye najyaga numva nyine usa nk'utankumbuye kubera ukuntu bigenda gusabaga ko duhura, akazi, akazi. Ariko n'akazi kaba ari ngombwa. Yeah, ndabyumva cyane. Akazi nako Ndabyumva kaba pe. gakenewe. Akazi niko ka mbere. Ese utakoze ko tutabasha no kwicara hano? Si uko se? Ariko nkukundira kuza ubwenge cyane, mu mwanya sha nkakora n'akazi. Merci. Ariko se chérie? Oui. Se ya nk'uko bite, byagenze bitera niko? Biragenda mbongera kandi. Bimeze bite se? Twebwe komande yacu iri he? Komande nyine iriho, imeze neza, sibyo? Mu kanya biraje, muhumure. Biraje, muhumure. None se manuko bariya baje nyuma bo mwaba? Ngaho mva nyine, bashobora kuza nyuma yanyu ariko bagatanga komande mbere online, ndetse ntabwo yizi booking, ariko mwihanganira. Okay, munyarutse sha. Hashize umwanya ko hano bajyaga banyarutsa aha. Ariko hari igihe baba bafite komande nyinshi, nawe wabyumva, nibyo nari ndi kukubwira n'ubundi. Nka bariya baje bamaze gutanga komande, rero ntabwo wabarenganya. Ah. Kandi kugira ngo baduhe ibintu bidahiye nanone, Oya, twabihindura hari icyo bakagira nzi ibintu cyo. bimeze neza. Kariya gatipe bitatu arotsa, ndakurahiye, arotsa. Hatungeze igikoni. Wariye inkoko y'ahangaha, ntahandi warya. Oya, nta nubwo ari inkoko gusa, ni ibintu byose bya Ariko disi, ewa, ikintu cyitwa kotsa byo. Na serivisi yawe, ariko nta kibazo, batanga serivisi neza. Ariko rero oya, niko se Manu? Mu kanya ndaje. Ngo mu kanya turaguma mu kanya. Oya, umva nkubwire, reka nigerereyo. Se chéri, urumva bigaragara neza kwigira mu gikoni? Oya, hari igihe ushobora kugenda ugasanga, oya, reka nigerereyo. Chéri, ni uko ngenda uba atari ngombwa. Oya, reka ngereyo sha, ariko si igihe twaziye. Ntawe umenya ushonje ukunda. Oya. Nzi ko ari njye ushonje. Reka ngereyo. Choma, ese gahunda imeze ite? Bose gahunda ni sawa rwose, akazi nka ahubwo se urinze no kwizira hano? None se Ndaje rwose. Komande naguhaye bimeze bite koko? Abantu baje nyuma yanjye kweri bantange. Bose, burya inkoko kuyotsa bisaba kuyitondera. Inkoko ndi inkoko yokeje, si wambwiye? Eh. Nako yumutse, mba nayumukije, nkabanza nkayumutsa. Oya, sha, none se inkoko komande naguhaye iri hehe ubundi? Mara, ariko se Eh? ariko se bose koko ikibazo Ko nayibona, iri hehe? Do wayibonye? Eh? Singiye reba rwose. Ngo? Reka nkwereke. Oya, ariko hato nyoye. Ndimo ndayumutsa. Ujya ku bintu by'imikino. Ese urabona itahiye? Oya man, oya, reka reka, nta soni. Isigaje Niko. Ntureba? Aka ngaka. Ahubwo rya kosa nakoze ejo bundi, agasenda wawe kakabura nakigenge. Oya, hato tureke ibintu by'imikino kweri, ntabwo ibyo mbikunda pe. Hato nyiwe nkinisha rwose, ntabwo ndimo gukina nawe. Eh? Njye icyo ushaka ni inkoko yanjye. Eh? Inkoko se si ngiyi? Ese si dore inkoko igira ibice bitanu, dore akaguru ngaka. None se hato, reka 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 reka. N'akandi. Reka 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 reka, eh. Dore Nta soni. n'akaboko, si ibice bitatu? Aka kaguru kameze nk'ak'ifundi koko. Ifundi? Oya hato, reka imikino bana. Boss. Reka imikino, icyo ushaka ni inkoko yanjye bana. Boss. Gira vuba vuba se bana. Nkaho urimo urakora iki mu gikoni weho? Eh? Urimo urakora iki hano mu gikoni? Ndashaka inkoko yanjye, ariko komande nabahaye imaze hafi amasaha 2. Dore nuko nguko ibigabo by'ibisambo bigenda bigakubitwa n'abagore. Ubu ngubu umugore azakubita umwuko mu gikoni cyangwa kumena amavuta. Umva nkubwire sha, njye nimume komande yanjye nigende. Ariko se komande uri kubaza ni ubundi Hafi isaha n'igice. Komande iri bwoko ki uri kubaza? Shaka komande y'inkoko nabahaye. None se iyi ni nyiriho? Iyo se ni inkoko? Ni iki se? Ah, Dore ukuntu arimo. Iyi ni inkoko? Manu, ukuntu ari gusebya boss ngo nifundira. Umva, umva, umva. Nokeje ifu. Ah, reba ko. Umva Ramaza, umva Ramaza, sibyo? Umva se, umva Ramaza, banza wumve. Oya, ndebera ka. Kamaza ariko. Oya. Banza twumve wewe. Ntabwo ibyo mbikunda Jya abantu. mu bakiriya hariya hepfo. Inde? Tuze tuguhe serivisi. Inde? Cyangwa se usohoke utahe. Inde ujya mu bakiriya? Wowe. Ndashaka inkoko yanjye, komande nabahaye. Ibi nibyo njya mvuga, yego umukiriya. Urashaka komande yabahaye se uriyarurira hano? None se ngenda Ukora hano. Ndaryifundiye nyireba, njye nabahaye komande y'inkoko ifatika igaragara y'ibiro 2.5. Uramaza, umukiriya afite uburenganzira bwo kujya Atu, muri cuisine. kora akazi kawe. Ariko kandi Oya, nawe oya, akazi bana. kawe mwihoreze. Numva nakubwiye ngo mureke imikino bana. Ariko se ntabwo mwunda ibintu byo gukina gutya abantu. Niba murabahaye komande, mujye mumenya komande yabahaye. Kandi turaserera. Oya. Turakomera amavuta. Oya. Ntabwo ibyo mbikunda. Kandi iki kigabo ni kandi igisambo. hatu uziko ushobora ugize n'ibyago naguza n'igikuta. We uhuza ndetse. Soni. Gusa ngo Ntimurazana ibintu by'ubusambo Ariko ubundi hatu vireka Eh? Murazana ibintu by'ubusambo gute kweli? Shyiramo urusenda mu mbabura nkwereke. Shyiramo urusenda mu Cyangwa izane imikino, Shyiramo ba. urusenda nkwereke hatu. Shyiramo urusenda. Eh. Nkaho uri mu biki? Navuze ko jya mu bakiriya. Veve, nta kabanga. Mbabwize ukuri. Nta Ntabwo piripiri mba aho hano ngaho. ntabonye inkoko yanjye. Veve, nta piripiri. Inkoko bayokeje. Nako si n'umushwi n'ifundi. Ntabwo inkoko bayokeje se? Urashaka ko gute? Karame boss. Karame boss. Akabari se. Ibintu muba mukora bari Muba ibintu muri gusakuza. bisobanutse koko. Bitera amaza. Bose rwose. Wese urakora iki Umva mu nkubwize gikoni? ukuri rwose. Ariko se uravuga iki? Ubundi ukora hano we? Wowe ukora hano? Ceceka. Wakwitonze nkavuga. Ceceka. Ugiye kuvuga ibyo mu cyokezo, uzi icyo bita viande hachée, uzi icyo bita gigot de chèvre, Ariko uzi iki ugiye gusobanura boss? Umva hatu, ratasobanura ukuntu. Oya, buretse mwe muretse bose, umva uko byagenze. Mushobora guceceka njye Muceceke. nkavugana n'umukiriya? Byagenze bite? Dore uko byagenze. Nzaniye Ariko inkoko isake. Boss, Urumva tuzi, ariko wowe ndangije kuyizana. Isake? Isake nziza y'ibiro 2. None se Urumva noneho Ramaza, aka kaguru ni ak'inkokokazi. Do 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 do, agafundi Boss kweri. yaje, ntukamuvugiremo nawe Manu. Bamuhaza igisake, kari akaguru banyara k'inkokokazi. Ariko watuje. Ariko mba nakubwiye niceceke. Ariya ni amagi se? Ari njye nawe, ninde nyiri hano? Ibi byagenze bite? Njye nizaniye inkoko. Inkoko? Nyankoko. Nzima se? Nzima, ifite nk'ibiro N'amababa? 2.5. N'amababa n'ibirokoro. N'ibirokoro. Noneho banza kuvugana n'uyu Hatungi, tuvugana ku bigendanye n'uburyo yayinyokereza, njye nkareba ukuntu mutera akantu cyangwa nkamugurira akantu. Arambwira ati: "Ibyo ngibyo birandenze, hamagara manager." Manager uyu nguyu araza, aje turavugana, twemeranya 4000. Urumva, arambwira ati rwose 4000? 4 kugira ngo ayinyokereze inkoko. None se nta kibazo. tukiri aho? Tuza. Noneho barambwira ati nko mu minota nka 30 cyangwa 45 irabibonetse. Do isaha n'igice irashize. Bose, ikibazo Nuko cyavutsemo ni sinayibona. ukuntu giteye. Oya, ntago ako se wavuga icyo we bavuze ko bavuze manager nawe. Wowe ubona uri manager cyangwa byagenze urabyemera? Urabona boss. unsumbye uburebure. Rata boss, ahangaha inkoko tuyigurisha angahe? 20,000. Ikibazo None se wajije cyavutseho. 4000 wazanye, wagiye ukicara Ariko ukarya. se watuka umukiriya gutyo ngo injije? Ariko waretse. Ese umukiriya uza agatesha agaciro akazi kacu, akaza kudutukira mu gikoni we? Manager, reka nisobanure. Chef de cuisine burya nawe arakomeye. Iki kibazo cyabereye muri serivisi yanjye. Bose, ukuntu ikibazo cyagenze, uyu mugabo yazanye inkoko, nibyo koko, ariko muri uku kuyizana we ndi kuyimwereka. Urabona ikibazo yagize, yabonye ubundi inkoko yayizanye ifite amababa. Yagiye kuyigura, niba yarayore simbizi, yari ifite amababa. Yego, mo imbere yarimo agasenda, yarimo amara, yarimo imyijima, yarimo impyiko, yarimo umutima, ibifite n'amazi mu mubiri, ifite n'amaraso n'umutwe n'amajanja n'inzara. Kuko bayokeje ko Byose rero bari ngo arashaka ngo ibiro byayo ngo Kuko bayokeje bari kwiza. Uko yanganaga se? Amereye nk'aho mikino nokereje igodo chèvre, we yari amenyereye za mbavu. Mureke imikino, nicyo nshaka. Atema agufwa. Ni inkoko, umva, mugire vuba abantu. None se ubundi wowe ikibazo ufite ni Ni iki? ikihe nyine? Ikibazo mfite Ni yewe icy'uko hashize isaha n'igice. Isaha n'igice. Ikiyongereyeho kandi, do reba kariya gakoko ni agashwi, nako si n'agashwi, ni agafundi bufundi. Ndebera. Iyi ni inkoko koko? Ni inkoko nazanye uko? Do Kandi ngaho reba. yanambwiye. Iyo wazanye yo ntayo nabonye. Yanambwiye. Yari nini. Yari nini cyane. Nini cyane, ubona ari isake. Manudi, byagenze bite ngo inkoko nini ihinduke ntoya? Ariko se Ntabwo uko n'inkoko yomotse si. Akagenda ko wizi baho. Bose, reka n'ubundi reka dusase inzobe, sibyo? Ariko Ramaza, ugiye gutuza. Tuza gake. Urya inkoko cyangwa se bitaye? Tuza gake, mbwira uko byagenze. Icyo nshaka ni inkoko yanjye. Mbwira vuba di, mfite Urumva akandi ukuntu kazi. ibintu bimeze. Ikibazo mfite, inkoko se ko nyifite nta kibazo. Twebwe, urumva nyine, wa wundi nyine wa mukiriya w'imena nyine muri gatandatu, urabizi ko arimo, si ngombwa ngo muvuge anamumenya kuko ni ibanga ry'akazi. Muri gatandatu arimo kandi ari kumwe, urumva? Noneho urabizi, yaje ahangaha yatanze komande akabura ikintu, ararwana akamena n'ibirahuri. Urabizi ko toilette yari yayimennye ubushize. Byagenze gute? Yabuze komande yatanze. None uyu iyi njiji nibyo yabiteye byose. Yinjiji yazira amubwira ngo hari inkoko, kandi urabizi ko watubujije kugira gute, kubaga inkoko ngo tujye tuzotsa. Inkoko zigomba kurara muri firigo. Noneho iyi njiji amubwira ngo ibintu byose birahari, tujye kura dusangayo nta kintu na kimwe gihari. Mbwira injiji, ndavuga ni wanjiji we, sibyo wanjiji we, ni wanjiji we. Uyu mukiriya wemereye turamuha iki? Kita kingira inama ngo nihari inkoko se ya Ramazani, tuta tugira gute? Itonde ariko mbirangize Birangize, buretse. Tuta tujye dufata ya nkoko ya Ramazani nyine, tuyishyiriya rutipe la kubera Komeza busobanurira bosi. Wanjye ndakudiha. Noneho rero turumva bosi, noneho iki ngiki ndakibwira ni mu masegonda 15, 16 mukubita amafaranga, inkoko ibonetse ya Ramazani. None injiji zibinagiye se, aragiye azana umushwi wo kwiga nzenze niwo yokeje. Ubwo mwivuganire, genda mwivuganire nawe. Ntiriya wancishije imbere. Nanagucishije imbere nyine, niyo barimo barayirya. Ukuntu hari None igisoresho. se wowe wagiye kuzana umushwi utuzi ko uyu nguyu yabahaye isake? Yewe, ubundi ukuntu byagenze, boss. Sobanura neza. Kandi Mana yanjye. Ariko se mbwira. Ukuntu byagenze, njyewe inkoko kugira ngo nyizane twabyumvikanyeho na manager Manudi. Noneho Manudi arambwira, boss, njyewe nuko aba ari kungerekaho n'ibintu, uzi ko yaje akanangira n'inama, araza yitonze ambwira ati: "Hatungi, inkoko tugiye gukora deal." Nagushutse. Itonde. Nagushutse. Itonde se. Arambwira ngo Vuga ko tugiye nta bwenge gukora ufite deal, nyine. ngo nimamara kuduha 4000. Kwanza ntabwo ari wowe, sinari nanjye. Nibyo, nijye isige z'ubwenge se kurusha ko wari tete vile. Noneho 4000, arambwira ngo ndafata 1000, nawe afata 1000, wowe noneho tuvuge ko twinjije 2000. Sinari no guciye 3000, uyu ni nawe waje, njye nanabyanze kumuca 3000. Ubundi kwari se ukugira ngo niko njyewe manager. mwihorera agende. Iyo serivisi yo kokereza abakiriya ibyo bizaniye hano irahari? Ntayihari. Kuri serivisi nakubwiye ugomba gutanga irahari? Nayo. Hanyuma nk'uko tubisabwa, kotsa ibintu ubagiyeho biremewe nk'uko babitubwiye? Wanjije, sinakubwiye ko ibyo bintu bitemewe? Ntabwo byemewe, boss. Ntabwo byemewe. Ntabe na gato. Twigendere tuvugane. Bireke ibyahariye, bireke ibyahariye. Kereka. Boss, None se ubwo boss? Nimube mwitegura ibihano bikomeye.